Bakunzi ba Radio Rusizi umushinga utegamiye kuri leta na benevolencia muri gahunda yawo yo kubaka amahoro mu karere k'ibiyaga bigari ubararikiye gukurikira ikiganiro mpaka College Tour gihuriza hamwe urubyiruko rwa kaminuza zitandukanye zo mu Rwanda, Burundi na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Icyo kiganiro kizibanda ku nsanganyamatsiko igira iti imyitwarire y'urubyiruko imbere y'imbogamizi zishingiye ku itegurwa ry'amatora mu bihugu bya Afurika. Ese rushaka gukosora ibitagenda neza mu ituze cyangwa buri gihe rwiyambaza imvururu? Icyo kiganiro mpaka ni kuwa gatanu tariki ya 28 z'ukwezi kwa 9 2018 guhera saa 8 kugeza saa 10 z'umugoroba cyongera kunyuraho saa 12 kugera saa 2 z'ijoro. Namwe ibitekerezo byanyu bizakirwa muri icyo kiganiro muhamagara cyangwa mwohereza ubutumwa bugufi kuri nimero 0786664 1747. Mushobora kandi no kunyuza ibitekerezo byanyu ku rubuga rwa Facebook ari rwo Radio Rusizi. Nimuzacikwe. Amahoro azirimbipaka. Wowe nanjye kimwe.